Foto y'umukinyi y'abantu abareyo baramuzi cyangwa ushako atamuzi kuko amacu mwigeze mona aje serake ariko izo kinyi za gishuti baramuzi iyo kinyi za gishuti ndeshye no kumbaraga ruya imbaraga z'umubiri niwe mukaseri wa mbere ageza muri Rayon Sport ara munyama kuri amusi ko a Rayon Sport ari rwego rwiwe ariko kanisagira n'ubugome Sarare bicho sanga retayadi. Asa retayadi hali yamuguzi. Sarare batu yumona riguhuza gurika. Kuvasha aka trezoru. Hali wamenye uwari u. Babu ya trezoru uri uri mrezi pa kuma. Uya nagari we. Kuma na umene. Trezoru china kuri gata. Dabara sa. Dabara wachinye mri bujese. Yachinye mri bujese. Basha aka trezoru umu mediate. Dabara sa trezoru. China kuri gata. Dabara sa trezoru china kuri gata. Yari trezoro kuko bari babizi ko aba trezoro basoje amasezerano. Trezoro mu mediateur asoje amasezerano agasogi kandi azigukira no murundi yabafasha. Wa wundi uri rusizi. Yi niba niba bari bazi niba bashaka. Barangije. Kuko Masudi we yabwira trezoro mu Burundi ariko ngo nuje afite ahure no Burundi. Eh. Ariko gihe hari ibintu mbantu hari ibintu ntiyumvise. Yakatwemye ko retired ibyo bintu ntabyaza. Abakinyata nabaza. Ahubwo sibyo. None se abafatanya irimo umuvugizi Jean Paul harimo ikipe irimo Adrien ikipe irimo bose bari muri ni gute bose nta numwe ku rwego rwa Rayon Sport gusinyisha umukinnyi utari we hari ibintu mba no bakoze gashira neza oya ngo bano batanguranwa Kenisi ngatamwongerera amasezerano eh kandi uyu no yaragize amanota ya nyuma muri gasogi yose bari bakoze ya fiche ni wadi fiche tukiniki suko nomisi wabijiti nini warufita ya nyuma mngi chipe usi kare kare nukuri bariwa yeri sevure yeri ya kwenye yaribu kinu kanwe ayiku mjibu seku yo ndikuma na trezoro alushu yugu chile pani hano bauri alamurusha chani mai sawamu hati jirava jirava si hati ati tada mungara amagaye amagara ati mungamaye kontakte yumu unu uitka trezoro uchina mwriga so yumu mediateri ufita hauri nuburoni umutara maitamu kubita byumva hari maestro nubongera muri yobeje imbaraga z'umubiri Kenisi yarasetse n'ubu ngo baracyaseka byibyo uyu mutaramo abantu bari kumumenya cyane ntago bari kumumenya twamaze kumugarukaho ku munsi w'ejo rero karenze ejo mu masaka yabanje kwegura uyu mutwe babona utigadiga bakabana kure kukigendera yegura umutwe yumva ntiweguka kubera hangover yarayemo ahamagara abajama be bose aravuga ati nimeze kibintu bikomeye tumunguriza ahita yibuka ko afite ahantu ku kazi akora bamurimo ibice muri reyo muri Rayon Sport none mutarama aravuga ngo ntawe yibuka ko reyo ayishyuza ayishyuza imishahara buri gihe we kuri rekrutoma we yose yarayabonye nk'umuntu bari bakoreye gapapu bayamwishyuye imbumbe kuko bumvi yabaciye amafaranga bumva ni make aravuga ati reka tumufatirane atari si birakumbisiwe none se nukufuka vara mwishuze na weji bukavo yishuze hee arabo ya tinanjiri kenje gushaka ama fran alisa kasa kabona ibi mirakomi ama gromo tariwe kwa krodo rumba krodo la munga atimeze vita msubiza hawa ruri ni mungoro wa changwa jajenze vita jifashe vita changwa rumbinyo toa ya kwishu tara maramunga ati hanu tuka chimi hurora kukiru jareon sporo razi changwa na hamuza umutipe ati nkujyanye inshuro zirenze esheshatu umujyanye ati urira ipikipiki nkwere noneho ikintu cyabanje kuba yaramubwiye ati ariko mbere y'uko tujyayo reka mbanze neke neza nimba ubuyobozi bw'ikipe Rayon Sport buhari amakuru ahari nimba yarabajije umuzamu nimba yarabajije nde sinzi uyu yabajije hariya kuri birambwira ati iyo cyo nzi cyo nuko Adrien n'abandi bantu barahari perezida ntaharare yamubwiye Adrien ako se icyo mbaza ibyo ari byo byose Den ntiyari arimenye uwo munsi izindi procedure rero ziciyemo kwishyuza perezida kumuhamagara kuko n'abandi bose hari n'abandi bishyuza ntabwo ari we gusa izindi procedure ushobora kwibaza ku mwandiko kuko hari promesse ngo bahawe wowe ushobora kureba ibyo akavuga ati iyi promesse twahawe ariko iyo wirukanwe mu ikipe ubundi bakagombye kuba iyo wirukanwe mu ikipe bakaba wirukanwa wahawe ibyawe kuko ntabwo uba ukiri priority ntago bagutaho umwanya so ku rundi ruhande iyo hari ibintu rimwe na bimwe bingora kumva kuko abavuga ko rwose Rayon Sport imeze neza uyu munsi hari ibyakemutse irifite ibiro iri ku murongo nta birarane imeze neza
hanyuma wumva ibyo ndibaze se kandi bimeze bite nabo barayarya abahari barayarya ayo none se ibisambo byaryaga iki ibisambo byaryaga iki kikipe yaboraga yo guhembeka buri iki kubera ko bayarya akaba yaraje kubishyira ku murongo uyu munsi reje musobanurire abanyarwanda barya iki barayarya icyo cyari kimwe mu bintu byakoreshejwe zimwe mu ntero zakoreshejwe kugira ngo bangishe abayoboraga reyo nyine abantu abafana bumve ko hari abantu babahemukiraga bityo process yo kubigizayo inagenye no gusenya reyo igende neza nta rusaku ruri inyuma ushobora no gusanga ari babandi nyine basangira ubusa kuba ntayarimo basangira ubwo busa bakitara ibyo ngibyo niyumviye perezida wa Rayon Sport n'amatwi yanjye abiri uriho ubu niyumviye ritadi yari ari kuri biyandi yaramwiyumviye avuga ngo Rayon Sport yo gushyiramo 30 ngo ugakuramo 50 ntabwo bazongera kuyibona ibyo nabyiyumviye si ukumuhimbira yari ari kuri biyandi yaravuze ngo ntabwo iyi Rayon Sport turimo twubaka ari ya Rayon Sport uzana 30 million ukazakuramo 50 none se ntabwo wiyumviye n'uwamubanjirije ntabwo ariyo reyo dukeneye uwamubanjirije we ntabwo amwumvise hari hano we maganiriza niba ari abafana ababwira ko bitazakunda ko azahangana n'amabandi mpaka n'ibisambo by'iyi Rayon Sport icyo kintu rero urumva n'abantu biruzuzanya birakurikirana hari mu rwego rwo kugira ngo abantu babaye impande ya Rayon bayitangiye base bagaragare nabi kuko kugira ngo ukure wenda Karenzi ahantu hanaha birasaba ko ubanza ukagaragaza ububi bwe nicyo kintu cyari kigamijwe icyo gihe muri izo disikuru zose hanyuma umutarama akimara kumenya ko adire ari ku biro abwira umumotari ati twagiye gahunda n'ikimihururo ariko ubwo birahita biganisha ku kintu kimwe mbere yo kurengaho bivuga ngo abantu twabonye urutondereyo rw'abantu yasezereye batandukanye nayo bivuga ko itaba kene bakwizera abandi nande nuvuga ngo ntabwo bari barangizanyije financial ngo babahe ibyo babagomba bariya bose barangije amasezerano arabo batari nayo gusinyisha hanyuma abafashe moto afata moto aramubwira ati nta handi hantu ushaka ko hera hirabura tunyura kuko turava aho ngaho mfite amafaranga nawe ntibuze kukwishyura aza guturuka aho iyo tujyana ahantu ntibuze kuvuga ni ukuvuga ntiyari afite n'aya moto agiye kuyafata hano bikomereye ariko icyo bivuze umuntu aba yarishyuje kenshi uraza kubigarukaho nyuma muri alternative za nyuma gufunga umwuka bigezaho umumotari aramubwira ati ko nijoro yagiye mu nzove yagiye kimuhiro kuri ofisi ageze kuri ofisi baramufungurira bati umukinnyi wa Rayon Sport ndaje nk'abandi bose ngiramo wasanga abasanga arabasuhuza bite bimeze bite nisaha naje arababwira ati ukuntu bimeze rero hariya hari umugabo ntegereje umumotari kandi hari abantu ahaye promesse nje kureba ibyanjye n'ubundi ntabwo ndi hano umwaka utaha ngiye mumpa ibyanjye nigendere n'ubundi sinshaka kugaruka ahangaha ibyanjye byararangiye hari abantu baramubwira bati rero ukuntu gahunda zimeze amafaranga aka kanya ntayo ni ugutegereza nk'abandi bose nta mafaranga ahari bikazagendera kimwe mu kubita indi promesse wanyama ariyumvira aravuga ati ngendeye ku hantu mfite amadeni bari kunyishyuza hejuru iriya baramubwiye bati ntacyo uri bubone nk'abandi bose umutaramu aravuga ati ngenda mutse ntegereje ntibishoboka abari kunyandikira aho uri kugenda gutya uyu munsi nabaho nde kurumva ni umuntu adafite akabike nayo kwivura gahanga uva ntabwo byashoboka kugira ngo ubone ikintu kikuvura ahanga abanza arasohoka hanze abanza abitekereza reka da yicaye aho ngaho arabanza abitekerezaho mutaramu adiriye nimba ararebye ku ruhande abantu bari baraho ngaho bareba ku ruhande yahise akora gutya mu gikapu ikikwereka ko yari afite ikibazo gikomeye ntabwo yatwaye jezi nyinshi yatwaye myiza eshatu aravuga ati imwe ni 15 ni 45 ndaba nk'abarinzi b'ibibazo rero ntabwo baragurutse ahita bara nka 5 ntabwo ko ntabwo zigurira imyenda itatu ya Rayon Sport
yakuyemo jezi nimero 7 akuramo jezi nimero 10 na nimero 14 none cyabaye magnifique ndego cha karifoto namuhaye ayiterekeho yamaze kuyurira bayika vana handi mafaranga mbonye umotari yamubwiye ngo iki umotari yamubwiye ati wowe nta kibazo mfite imari wowe n'ubwo ibibazo byabaho oya bwana umotari wabaziranye eh babaziranye ati umurorishyurwa eh uraza kwishyurwa usibye nibyo umotari yamubwiye mbonye plan B eh mbonye plan B icyo yese akora adushyira ifoto ya Jesus yese atereka kuri stati yaravuga ngo hano mfite imyenda igurishwa oya Abari kuri YouTube ba muzana amafaranga batagira ngo nitiko muzana amafaranga Trezor Leon muzana amafaranga muzana amafaranga amaye ngo se wamenye niba yaragezeho akayabona baratinda umutaramu ngewe ikintu cyose gituma mbimenya umutaramu yampamagaye ari mu Bushinwa arambwira ngo umutaramu akazi ko gukina rakaretse agiye gucuruza imyenda ampersonal yereye yabafana mita nkurikirana menye uko byagenze no urabona iyi stati niyo mu masaha 9 za nimugoroba 9 no byageze saa 1 na 20 abaguzi babuze nta mukiri yamaze gukonsoma ibindi atarabona umukiri uko butaza kugura ubuse perezida yarataramenya ko gezeze zimaze kugurishwa yari yabaye ngaje kugura aba no muri reyo yari yabahaye dinze nta n'umukiri yubasibye ntabwo bona stati urukundo rwa yidinga kuburyo ni imposting stati nshobora gupostinga stati ibuze kuburanwa namwe gusa cyangwa se mwe ntimuyibona abandi bakayibona none se savaya zageze yabuze abakiriya dore ko mutaza na se amafaranga ngo mbambi bimeze bibi ariko amakuru mfite byageze ari amasaha ya saa 1:40 jezi yazimane zigeze kuri 6 Yimo bitandatu? Eh, abati na bitandatu ndayarya. Jamani. Ubuse yabuze umara yutabara akavuga ati reka ngure izigezi. Ani unsove sura y'ikipe nzibike. Ni yazibike. Muha amafaranga azime. Jezi abantu bazizi neza. Ngo ari zimwe z'abati. Abantu bafite ubwiro karenze. Amuvuze ati ni inshuti yanjye ati gucyumwe twari kumwe aho bita Oya ntwavuge. Reka ndego kuvuga izina ryaho mvuge ati ni mu Kiyovu. Na Marite yazibonye. Ati namuhaye 5. Umura atletisme. Ura wahozo umuganga. Uvura gasogi. Nawe yari bibonye biramutunga ko babanye muri gasogi. Eh nawe yari bibonye kuri satewe. Uyu nguye ari umukinyi. Eh ubonye ufite umuntu wa 5. Eh ati sibigenze. Ibyo byakomeye. Ati umuntu yamuhaye 5. Eh. Bazibuze mu Kiyovu. Eh ngo yamuhaye 5 ngo yari yashobewe. Nabangara ari maratabaza. Kona bari bari kubaririza hari ngo bamugurire. Basikure. Ngo jeze. Emi ubaye nimero. Desporo abeshye iri gutera gahinda beneyo n'abatari beneyo. Ariko nanone beje umukinyi ukora ikintu nk'iki ngiki nawe. Ke rero ukuntu meze. Kiritse abareyo batari fuzite amahamba. Bari baravuze ko ibintu byahindutse ibyo nibyo karenze yahoza kubwira ati umuntu akavuga ati Reyo Sport ushyiramo amafaranga 30 uzakuramo 45 ntabwo izongera kubaho iriho niyo nziza ubwo tugereranye Reyo yayo wenda tuvuge ko wa mugabo munini bamwitaga Ndera Ruhotora wenda agashyiramo miliyoni 10 ari gukuremo 15 match irangiye kugira ngo abakinnyi babahembwe morale iboneke ayo niyi ngiyi niyihereyo nzima Reyo igeze aho hasigaye ibyumweru 3 bisaga akantu gato abantu bose barihebye nanjye ubwanjye ndumunyamakuru nifanira mukura ntababeshye babwiza ukuri ariko situation Reyo Sport irimo irambabaza irababaje uratekereza se iyi niba tubona nka AS Kigali yajya mu kibuga gasogi yatangiye imyitozo rero ntirayitangira ikipe nizo twakwita nto nta wuzi ngo izagura bande imyitozo izatangira ryari nabagiye bakabatangiye kuza kwiba iyo niyo Reyo koko abantu bashakaga kuvugurura
bambura ibisambo wa mugani oya none se iyi niyo reyo sadate yifuje yandikiye paka kugeza ku mukuru w'igihugu amwandikira ko reyipfuye ko agomba kuyigangahura iyi niyo reyo madame Usta Kayitesi yashatse kuragaba reyo ubwo yakemuraga ngo ibibazo byari bihari iyi Rayon Sports irababaje pe Rayon Sports itagifite icyizere umukinnyi araze njo nende kumwe narenzaho tuvuye muri press conference ya Gasogi haza umuntu ntabwo ne namumenye ariko na Christophe ntiyari yamumenye aradusuhuza aratubwira ati hari ikintu wavuze turi mu nzovi atubwira Jean Paul umuvugizi wa Rayon ko umukinnyi w'umunyakameruni barimo gushaka bazamu AS Kigali zamujyana niba reba nabi ati nibyo yagusubije ndabyo hano warabivuze eh tibyo yagusubije ndabyo ukabwiye ngo AS Kigali nta mafaranga ifite ntiyabona amafaranga yo kumugwa niko yatubwiye none uje na Christophe nsiga tuvute se uriya muntu niryanda ndabwiye nti ku munzove nibwo nejo bundi kuko nahageze inshuri imwe nari nibyo koko nubwa mbere nari ngeze mu nzove harakwa nahanyuraga kuri muhanda ugezanya byondo bisanzwe ariko nubwa mbere nari nje yara mu nzove ku Rwanda urumva ko abantu bose barumiwe bamaze kubona ko Rayon ni ikintu kiri prévisible ushobora kuvuga ngo Rayon harakurikira hiki bikaba byo gero ufite agahinda ko kumenya iyi Rayon Sports ukwiza kugana kuko transferi nabanje kugira icyizere mvuga nti abanyamahanga kubera ko isoko ry'abanyamahanga ryo bisaba koro ryo riba ryoroshye burya gupiganirwa ku isoko ry'abanyamahanga biroroshye abene igihugu byari bisa nk'ibyanze pe byasaba maji zinashoboka wenda kumutoza hari ingingo kugira ngo aba bari cyaje ariko no mwaka umwe ngo kwizera ko aba bakinnyi nakwita imigirigiri cyangwa inyiga guhuma reka nkoresha iryo jambo baguze urabibonamo icyizere ko uyu w'Ubugesera yakora aka gakoryo uyu Felicien w'Irusizi yakora aka uyu wavuye muri Marine yari ariko urumva n'abantu utakwizera ko bose bazacyaza aka kanya gutyo batanga sezo naravuga nti rero transfer z'abanyamahanga nizigenda neza burya abanyamahanga batanu bari mu kibuga na barindwi wenda bakora n'imyitozo na bagenzi babo kuko kubwo bakaba ari barindwi bigiye muri imyitozo byanze bikunze batanga umusaruro ugakubita experience wenda yange Ndahimana Eric n'umuzamo zabo bafite wenda ashobora kuba atari mubi niba ari Adolphe cyangwa undi ashobora no kuba ari muri forme akwivuga nk'uyu wo kwa Mateso ukabona ko ikipe ishobora kubuja pe ariko niba atangiye twamaze nubwo ngo uyu munsi turi kuri 19 tangira 10 n'umunani hariyo si 18 ubu ni ukwezi gusigaye 18 19 niyo tufate ishobora gukina ku munsi wa mbere kuri 18 cyangwa kuri 19 uvuga ngo nta kwezi kurimo ku myitozo no kwitegura imyitozo itaratangira impamvu imyitozo itaratangira si uko abatoza badahari Rayon ni imwe makipe yagaragaje abatoza hakiri kare ariko nigiye gutangira imyitozo nyuma izindi zaratangiye bivuga ngo hari ikibazo twese twumva uburyo bagiye kugura umukinnyi wagiye muri Gasogi perezida bakababwira ngo ntabwo we ari perezida wa pressure ngo sinishyira kuri pressure operasiyo Mozambique niko yiswe kuko n'ubushize abantu bibuke sezo yarangiye yaravuye ku kibuga yarakwepye uyu munsi nareba nabi bizabera nko muri juru n'eshanu kandi abareyo n'abantu bagusuzugura batiteye ku byubahiro wahoranye bitadi koko yari umuntu munini wabaye mu shinjacyaha wungirije w'urukiko rwa gisirikare yafite ibindi yakoze yashinze keretse nazajya azana ba sekirite bose bo muri ya kampani ye bakaba ari hara kuri stade naho ubundi azasuzugurika azatukwa n'abantu atanakoresha mu rugo rwe ibyo ni ibintu bibaho kuri rero turabibona twagiye tubibona ku bandi bamubanjirije ubutumwa rero muhari tayadi aracyafite amahirwe yo kugura abakinnyi na Mene Bank niko bajya babishaka amafaranga ashaka abakinnyi nka bane cyangwa batatu bakazi bakora ikinyuranyo yari afite onana yakomeje kumutsimbaraho ntiyamugure ba bandi b'imibare yivugira wa wundi uzajya ufata umupira stade yose umusifuzi yiteguye gusa ko akorerwaho ikosa niba awugendaho nabashake abakubite bitarenze iki cyumwerega batangirana imyitozo n'ikipe biroroshye birashoboka abakinnyi ku isoko barahari urahita utujyana muri kuri wa mukinnyi operasiyo wa mukinnyi watubwiye amadu aho bigeze ariko ritayadi kwikura muri bisi cyo gishoboka umvise bigikomeye kuko eme urumva eme ndaturaje tubyinjire mwe eme n'ukuvuga ngo uyu munsi tuvugana tukurikije uko Rayon Sports ihagaze ifite nge Ndahimana ifite Osaruwe twabonaga ifite uno murundi Eric Mbirizi ifite onana hiyongeramo batatu batatu banyabari ko inipoti keneye umwataka ufatika
numwataka tipika hata numero 9 no gushaka no muwinga wa wundi na wa muwinga uhagarara kuri baro cyane uca ku rundi ruhande rutarugona na rundi ruhande kuri point ari umwataka uka ufite no musimbura se nakaze umusimbura za bwa nundi muwinga ariko abo bantu muri kije uko ndi kubona situation ntakize mfite ko baza kuza niho mfite ubwoba bundi ariko abikoze nibwo butumwa na muhaga akoze ibi ngibi aho bigeze respondi ratakara ejo ariko ngo nange ntangiye kugira gutinyamo urumva kubera aho nango aho iminsi igeze n'igihe gisigaye nibyo umunyamahanga ashobora kuba yenda amazi iminsi ari in action ariko akubasigaye ukwezi iyo automatism ibikenewe nimba ari match amikarakaza akazi kinana abagenzi be nimba ari niyo n'uwo munsi wa Rayon Sports dia abantu bari gutegura uyu munsi batanga ikipe noya nyine uyu munsi retired ndi kuvuga urumva agura mu butumwa ubwo butumwa nubwo namuhaye uyu munsi abareyo abitega ino season arabivanga arabicangaragira guta filiti ibyo avuga n'ibyo akora bi byo kubahuma amaso ibikarito mu maso ariko umunsi championnat ange ntago bizamuhira muri rero ntabwo wayi taranga ubwa mbere n'ubwa kabiri ukomeze uyire haje bayita kuyirerega ntabwo imyaka itaza kwemerera abafana sezishize match nk'eshane sheshe tuzanyuma yarazikwepye imaze kuva mu cy'amahoro yise yiruka ariko se bizakuzageza ryari azihisha kugeza ryari nibyo ndimo mvuga reyo utitaye kubyubahiro waje wambayemo baragusuzugura kagira ngo ntiyari wowe niyo mpamvu inama mugira niyo ngiyo we nakore biracya igaruriro ni rimwe mugiye kandi cyihuse ariko se ko bakujeje bitangaza ngo tube ducecetse ngo nyuma ya nuza ngo bara eh nagiye n'umukiniye ukavuga ati ndanje numvaga bishoboka ariko irakora kandi n'umvaga navuga nti kuva batoza bari ashize ibyumweru bibiri ejisi iryo jambo ari buza transfer muyihorere ati mbahaye kure kuwa kane yongeraho icyumweru Я не могу. Aba batumaga ikomera batumaga bayitangiraga bayikundaga bararaga amajoro aba ni iyi strategy nziza yo kubigizayo nuko ikipe nta management nziza ifite urabona ni ikipe y'abafana ariko birajagaraye urabona ni ikipe y'abafana ariko ntigira ibiro urabona ibikombe ntituzaho bibitse igikombe cya hano watwaye kiba gifite akaya gaciro k'amafaranga wenda si byiza ko byaba bitarorganize ni byiza ko ikipe igira ahantu ibikombe biri ariko si impamvu yo kuriraho ngo uvuge ko iyobowe nabi kuko idafite ofisi kuko se kugira ofisi udafite imodoka kujyana ku kibuga kugira ofisi kujya mu matsinda no kugira ofisi wahitamo iki ibyo bintu byombi biguteretse imbere ufite amatsinda baravuga mu kinyarwanda ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe Rayon Sports yari ifite uko ibayo nk'ikipe y'abafana bahujwe no kuyikunda itagira nyirayo nibyo ariko ifite ba nyirayo sibyo kandi benshi bayihuriyeho bayikunda ariko uwo mwuka wo kuyisenya tutazi aho waturutse waraje uraza abantu bate abantu bariba abantu bagira batya abantu ni ibisambo Rayon Sports rwose buriya iyobowe neza hari umurongo nta wiba ifite amafaranga menshi habamo amafaranga menshi nuko bayiba erega n'ikindi tukomoza wibuke ko n'indi shusho bayambitse yuko ishobora kuba ifite ihuriye n'abarwanya igihugu wibuke icyo kintu abantu benshi bagikwepa n'abanyamakuru nta ushaka kugikomoza ariko ni kimwe mu byasha byashyizweho kugira ngo byajeje ubundi umugambi ugeze kure urumva ivyo ni byajeje ubundi byanditswe n'uwahoze ari perezida wayo si nibyo gusa ni nawe muntu wa mbere wa declare officiel mako ikipe ya Rayon Sports ikora match fixing ko ikora match fixing ko itegura itanga ruswa mu basifuzi ko igira ite perezida w'ikipe umuntu yahise ambaza uyu munsi ibaruwa yavuze ati sadate rwose si umuriro ndavuga ntashobora kuba ari we ariko akaba ka kamasa kazacinga kazivukamo birashoboka rwose
Icyo bivuze rero ni iki? Iyo ushaka uri mu murongo wo gusenya ikintu nk'iki, ugira na strategy. Ukagira abantu ugomba kwiranja ukaba ufite intwara aho hafi ziri bugufashe muri mobilisation y'icyo kinyoma cyawe. Niba kampeni zitangiye zo kugura abakinnyi, hakaba hari abantu aho ngaho bari butangire bahere ku izina rya mbere kugeza ku rya nyuma Rayon Sports kigiye kurigura. Kandi ibyo bidahari. Abantu barangarire ejo zagura. Rero ko bayikunda imitima ihore ihagaze bavuga bati iraguruye. Burya rero amaranga umutima n'ishuri gikomeye. Ikintu gikomeye. Urahaguruka mobilisation igakorwa. Eh, Chris Mugararaza ejo arasinya. Okwi yarari ku biro. Kasero mugo bahuye. Rekritemazi. Muhagiri. Yitwa nde wa mwemeri biteri w'Ubugande manzuko aragera ikigare ejo my friend rekritemazi karenda zirangira ubigikurikiyeho Rayon Sports yihutije gutangira imyitozo ku wa kane kugira iki cyumweru kugira ngo bahamagara baza muri test barebe ko babonamo abakinnyi urumva kuko abakinnyi baguze kugeza ubu ni Rafael wa Bugesera ni wa Rutsiro ni wa muri Espoir ni wa murundi bariko bitransactions zitararangira bakibiganiraho n'ama faranga ntabwo birarangiye ariko yarasinye ngaruka ukizera cyo ariko nta contract yari sinye ibyo ndabizi iyo chipe amafaranga se bizagenda bite iyo ni Rayo imaze yabaye ya kane muri sezi ishize imaze imyaka 4 idasohokera igihugu urumva ubundi niyo yabagiri mu bihe bibi ntiyashobora kudatwara igikombe igatwara icy'amahoro ikabiri aho hafi oya yatwara n'icy'amahoro ishaka ubundi isohoka ari cy'amahoro ikabiri atwara byombi igasohoka aho ngaho kandi isigara ku rugo cyari gisebo kuri Rayo ariko iyo ikipe yerekera ahantu habi bitangira kuba ibisanzwe umwaka wa mbere bikaba bisanzwe urabona barimo barubaka uwa kabiri bikaba bisanzwe ariko ibisambo byaragiye nta kibazo iri mu murongo mwiza uwa gatatu bikaba ya karindwi bikaba bisanzwe urabona abavuga urabona niba bamuvunyi babaha amafaranga ngo bavuge urabona niba sinzi n'abandi bagenda bavuga uwa kane bikagenda gutyo ibintu bikaba bisanzwe uwa gatanu tuwinjiyemo umwanya wa hafi w'ikipe narababwiye ngo no kumanuka birashoboka ariko si uyu mwaka utaha reka tuvuge ko igitangaza Rayo yakora nabitegera ndi hano kuri aba bakinnyi b'imiguru ntabwo ishobora kurenga umwanya wa gatanu ntabwo hari ingingo Francis ntituzakora urutonde ejo bundi rw'abatoza bazirukanwa ntazageza mu kwezi kwa 12 atoza Rayon Sports mbere yo kwirukana umutoza bakabaye guhindura komite yabo cyane simva ukuntu abarebuzi igihugu bavuga ko ari za miliyoni zingahe bemera ko ikipe igenda ikabanya kamwe ikaba iy'umuntu umwe utagira komite imusapotinga abo bazanye nawe bose baragiye ntibahari n'abahari ntacyo bafite kandi abona bari baje muri ya myumvire bumva ko hari ibintu bigiye kujyaho bizima ko ikipe yangiritse yibwe yariwe kugeraho niyo mwarabonye umwaka ushize Rayo gutsindwa kujyaho perezida atumaho abafana mbere yo gukina na Kiyovu abahuriga akabatsinzwe mbere atumutsindwa ariko mutsindwe muri seri dutsindwe ariko tujye tuba seri ntidutsindwe twihangane ntituvuge amagambo ntidutuke komite niyo ndirimo harya mbere ya match ubizi neza harya ngo bahaye bwo guhangana na Kiyovu babaye tike bitanu cyane noneho Juvenal arayica arayitikura arayimara Rayo urumva ni ukuvuga iki ni ukuvuga ngo kampeni zose nigeze kubivuga kera abantu baravuga ngo ndavuga amagambo akomeye ariko naravuze ngo umuntu wize umushinga wo gusenya Rayo yawiganye ubuhanga ni umuhanga ariko nanone umunsi umwe ndavuga ngo abiswe ko bakosoye amakosa barimo minisiteri ya siporo siritu ku ruhembe kuko umukuru w'igihugu yaravuze ngo icyo kibazo narakimenye ariko
Ministri ya sporo yanyijeje ko arimo agikemura kandi neza kandi ndamwizeye. Ayo ni amagambo umukuru w'igihugu yivugiye Barore amaze kumubaza icyo kibazo. Ndibuka ko navuze iyi komite imaze kuza bamaze kuyizana ni Ministeri ya Sport ni hari umugani nakoresheje sindi busubiremo numvise warateje ikibazo ariko icyo bakoze ni ugutaba igisasu kizaturika kikabaturikana ikindi gihe kuko niba warijeje umukuru w'igihugu ko ugiye gukemura ikibazo sibyo hanyuma wowe ukagiteza umunsi cyaturitse ntabwo uzabwira umukuru w'igihugu ngo urabona naragikemuye kandi kigihari ni ukuvuga ngo ntabwo cyakemutse umunsi rero cyongeye kumugeraho kuko uko byagenda kose kizamugeraho hano reka mvuge ijambo rikomeye navuga ngo ari igihe umuntu avuga statement nk'iyo ngiyo nyuma wabitekereza neza kuko kugeza aka kanya byo nta muntu n'umwe wishimiye kuba ikipe imaze imyaka ine idasohoka to be honest kuri Rayon Sports ntabwo ariyo identite yawe ni ikipe yahoraga isohoka ariko bamaze kubagenda babyakira ukurikira umupira w'u Burundi ukurikira umupira w'u Burundi nuko amakipe manini yagiye agenda uyu munsi nta muntu i Burundi ukivuga Vitaro ntawe ugitinyuka kuvuga Interstate zarapfuye kera kumanuka kwazo ntibisinkuru za Vila i Buganda Karenzi nimba tugendeye ku byo His Excellency yavuze akavuga ngo abantu bari gukemura ikibazo nabo bakamwizeza ko bari kugikemura sinzi nimba dushobora kuba twenda tuba mu mupira turebera Rayon Sports mu ishusho y'umupira tutazi ikibazo wenda ubwo bari bari gukemura kuko nimba ari icyo kugira ngo Rayon Sports ikomere byo igire stabilite ibone ubushobozi n'iki cyose ntabwo cyakemutse uko niko kuri guhari kuko akanya turetse kubeshya Rayon Sports ikibazo gihari gikomeye kurusha n'ibindi byose ni icy'ubushobozi nuha ngo urakera inzira amafaranga aboneke ngo ikipe irahenda ntabwo ikibazo Rayon Sports ifite ari ubushobozi ni ukuyoborwa n'abatagomba kuyiyobora n'abadakwiye kuba aribo bayiyobora.